Amaraso ya Kristo yamenetse kugira ngo impongano yo gukiranirwa kwacu reka tuyabeho twese kandi aturinde kugeza ku munsi tuzanezerana na Kristo byiteka. Amen.
usohoze gukiranuka kwawe muri cyo. Turi bato cyane imbere yawe, ariko kandi turabona bawe. Tuzirikana imirimo wakoze ku buzima bwacu. Bibiliya iravuga ngo ntiwigeze kumenya icyaha, ariko Imana yaguhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri wowe duhinduke gukiranuka kuva ku Mana. Twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu, Imana yagushyizeho ibyaha byacu, iragushenjaguye, irakubabaje. Twakubonaga nk'uko isura n'Imana agacuruzwa nayo, agahitanishwa n'imibabaro, nyamara ibicumuro byacu biracumitiwe. Bashasha amaguru cyari kuba, kandi imibyimba yawe iradukirije. Totini brise le voriza. Olikasi mani do totende le voriza. Olikasi le voriza. Sozo lo pai de maniza voriza. Soza mukiranuka kwawe. Muri uyu mwanya wateguye, twebwe tutatekereza ko tutwara. Yesu yapfuye kuri Pasika, yapfuye mu bihe bya Pasika. Pasika wari umuhango cyangwa se wari umunsi mukuru abayuda bari bategetswe kubahiriza, kwizihiza buri mwaka, uhereye igihe bavaga muri Egiputa mu buretwa bwa Farawo, Imana ibakujeho amaboko akomeye yayo binyuze mu mugaragu wayo Mose. Ijoro bwacyaga bari buve muri Egiputa, Bibiliya iravuga ngo Imana yari yababwiye igihe yari yashyizeho igihano gikomeye kuri Farawo na Egiputa, ku imfura zose zo muri icyo gihugu n'uburiza bw'amatungo byose bigomba gupfa. Yarababwiye ngo bo bagende babaga umwana w'intama, hanyuma ngo bafate amaraso yawo ngo bayasige ku nkomanizo z'imiryango yabo. Ku nkomanizo, ese ino haba inkomanizo? Reka dufate nk'iriya kadire y'urugi, ni nkaho bagombaga gusiga amaraso y'umwana w'intama babazi. Kandi uwo mwana w'intama bari babazi ngo bagombaga kumurya, buri rugo bagombaga kurya uwo mwana w'intama rukawumara. Amaraso umumaro yari afite, Bibiliya iravuga ngo marayika wari uje kurimbura ngo yagombaga kubona ayo maraso ari ku nkomanizo z'umuryango ngo akanyura kuri urwo rugo. Yari marayika w'umurimbuzi, yari marayika uje kurimbura, ariko yabona amaraso ku rugo akanyuraho. Ubundi Pasika bivuga kunyuraho, gucaho, guca ku muntu, kumucaho, apana kumudepasa nka kwa kundi tudepasa iyo turi mu muhanda, cyangwa ukuntu ushobora kwirukanka ugasiga undi. Ni ukumunyuraho, ni nk'uko waba wihishe hano, wenda ntidushobora kubyumva neza, ariko wenda nk'abantu bari muri Kongo bashobora kubyumva, bari mu ntambara. Mayi ziraje cyangwa wazalendo baraje, ni wowe bashaka, bagomba kukwica, ariko bakakunyuraho, bakagusiga, kandi wagombaga kugira gute? Gupfa. Ni igihe cy'urupfu, ni igihe umuntu wese yagombye gupfa, ariko wowe kubera ikintu kikuriho ntupfe, ugasigara. Ubuzima bwagombaga kubura ntibubure
kubera ikikuriho. Icyari kibariho cyari amaraso y'umwana w'intama ari babazi. Ariko ayo maraso y'icyo gihe mu by'ukuri siyo maraso bwite Imana yashakaga kugaragaza, kubera ko ayo nubwo yabayeho bagasimbuka urupfu rw'uwo munsi, ariko n'ubundi amaherezo barapfuye bavaho. Ntibishwe n'uwo murimbuzi, ariko hari abapfiriye mu butayu kubera kutizera kwabo bararimbuka. Abandi barakomeza. Yosuwa na Kalebu murabizi, bajya bavuga ko abantu bavuye muri Egiputa bakuru bose bapfuye bagapfira mu butayu. Uretse Joshua na Kalebu bari bafite kwizera, nibo bashoboye kwambuka bagera i Kanani. Mu kwambuka rero i Kanani bagera mu gihugu cy'isezerano, Imana yavuganye na Mose iramubwira ngo ibi bintu, iyi Pasika abantu bajye bahora bayizihiza bayizirikana, kugira ngo bibuke ko nabanyuzeho simbarimbure, nkababeshaho, nkabakura mu buretwa, nkabajyana mu gihugu cy'isezerano. Iyi Pasika bahoraga bayizihiza uko umwaka utashye. Yesu amaze kuza mu isi, yegereje igihe cye cyo kubabazwa no gupfa no kumena amaraso ye. Mu gihe cy'iminsi mikuru ya Pasika, Bibiliya ngo yahamagaye abigishwa be, arababwira ngo nibagende bamushakire aho bamutunganyiriza ibya Pasika. Ngo baragenda ababwira n'inzu naho iri nuko iteguye bari buze kugeramo, babwire nyirayo ngo umwigisha yatubwiye ngo uduhe aho tugomba kumutegurira ibya Pasika. Niko byagenze. Barabitegura. Ngo mare kubitegura, Yesu yicarana nabo arimo asangira nabo. Yari arimo asangira nabo ibyo kurya, kuko mu muhango wo kwizihiza Pasika ngo bagombaga kurya ibyo kurya bidasembuye, bazirikana uko bacunguwe, uko bakuwe muri Egiputa. Igihe bicaye rero barimo basangira, nibwo Yesu yababwiye ngo ntabwo nzongera gusangira namwe ibya Pasika. Nifuje gusangira namwe igihe nk'iki, kandi sinzongera kunywera kuri iki gikombe kugeza aho umwana w'umuntu azagarukira aje kwima ubwami bwe, cyangwa se ingoma ye. Yesu rero ngo afata umutsima arawumanyura. Ngo amare kuwumanyura, arababwira ngo uyu ni umubiri wanjye utanzwe ku bwanyu. Haleluya. Uyu ni umubiri wanjye utanzwe ku bwanyu, mujye mukora mutya kugira ngo munyibuke. Ngo afata n'igikombe nacyo aragishimira, arabaha, arababwira ngo nimwakire munyweho, kubera ko ngo aya ni amaraso y'isezerano rishya avuye ku bwanyu. Iyo dutekereza ibi bintu, ntidutekereza Yesu cyane ngo twisige, ahubwo dutekereza Yesu nk'uwaje kugira ngo aducungure, adukure mu buretwa, adukure mu bugome. Ubugome bwazanywe na sogokuruza wacu Adamu, ari we muntu wacumuye ku Mana. Bibiliya iravuga ngo Imana yari yamuremye imushyira muri Edeni, iramubwira ngo ibiti byose biri muri iyi ngobyi uzaryeho, ngo ariko ikimenyesha ikibi n'ikiza ntuzakirye, kuko ngo umunsi wakiriye no gupfa uzagira ute? Uzapfa. Aho ari mu gice cya kabiri yamubwiraga ibyo ngibyo cy'itangiriro. Ngo bigere mu gice cya gatatu, Bibiliya ngo inzoka yarushaga izindi nyamaswa zose uburiganya Imana yaremye, ngo ibwira uwo muntu, iramuriganya, igerageza kumuryosha no kumubwira yuko icyo giti nakirya batazapfa, ahubwo ngo Imana yabonye ko nibakirya ngo bazaba nk'imwe muri zo ku byo kumenya ikibi n'ikiza. Eva ngo arebe icyo giti ngo abone ko ari ikiyikundiro, ngo abone ko ari cyo kumenyesha ikibi n'ikiza, ngo arangije ngo akiriyaho ngo aha no ku mugabo we. Ubwo urupfu rugeze ku muntu. Bibiliya ngo mu
Baroma ibice 3:23 ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Haleluya. Iyo tuvuze Adamu tuba tuvuga umuntu, tuba tuvuga inyoko muntu. Adamu amaze gucumura wa muvumo w'urupfu wayisugera ku bantu bose. Twese duhinduka abanyabyaha, nta ruhare twabigize. Umuntu kibisaba gukora ibyaha kugira ngo abe umunyabyaha, ahubwo avuka ari umunyabyaha kuko avukana kamere ya Adamu muri we. Avuka ari umunyabyaha kandi adafite imbaraga zo kwikiza. Haleluya. Ariko ubwo yacumuraga, Bibiliya ngo igihe Imana yatangaga ibihano, yabwiye inzoka ngo mu rubyaro rw'uyu mugore hazava, uyu mugore muri we hazava mu rubyaro ruzakumena umutwe. Yari afite isezerano ko muri we hazavamo urubyaro ruzanesha imbaraga za Satani. Ariko mpamvu Kristo yavukiye mu mugore avuka ari umuntu. Iyo usomye mu kubara igihe inzoka ngo zaryaga abantu, Bibiliya iravuga ngo Imana yabwiye Mose mu nyangane gutindaho gato, iramubwira ngo nacure inzoka mu muringa ngo isa nazo, hanyuma ngo ayimanike ku giti cy'ibendera. Umuntu ngo nayirebaho ngo arakirumana bw'inzoka yamuriye. Icyo byashushanyaga nuko Kristo azaza ari umuntu asa n'abantu, akavuka asa n'umuntu. Paulo yandikiye Timoteyo aravuga ngo sinza gushidikanya ngo ubwiru bw'Imana burakomeye, no kuvuga ngo Imana iri umuntu ihinduka umuntu. Yesu impamvu bamwishe nuko yaje ari umuntu, ntibamutekereje nk'Imana, ntibamubonaga nk'Imana. Iyo bamubona nk'Imana ntibari kumwica, ariko Imana yamuhinduye umuntu. Yaje ari umuntu, yaje yambaye kamere y'umuntu, yaje yishyizeho ibyaha. Yesaya yaravuze mu bice 53 aravuga ngo abantu niba ngo bamurebaga nk'uwakubiswe n'Imana, bagacumitwa nayo, bagahitamishwa n'imibabaro. Ngo ntiyari afite ishusho, ntiyari afite igikundiro, yari umuntu w'umunyamibabaro ndetse ngo wamenyereye intimba. Haleluya. Ibicumuro byacu nibyo ngo yacumitiwe, yashenjaguriye gukiranirwa kwacu, kandi mu gihe kidoresha amahoro cyareguye. Iyo tuba twibuka imibabaro Yesu yagize ariko mu cyimbo cyacu, tuba twibuka uburyo Yesu yasuzuguwe mu cyimbo cyacu, tuba twibuka uburyo Yesu yapfuye urupfu twagombaga gupfa. Iyo tuvuze agakiza tuba tuvuga ibintu bibiri by'ingenzi bikomeye. Tuba tuvuga gucungurwa. Gucungurwa nugukurwa mu mwanya wari urimo hakajyamo undi muntu. Kera abantu bagisuhura mwarabyumvaga bavuga ngo umuntu umwana ngo yagiye gucungura se. Ibyabagaho ngo yagiye kumukombora, mu yandi magambo yagiye gusigara aho se yarari niwe uhagiye. Iyo tuvuga gucungurwa tuba tuvuga ko Kristo yapfuye mu cyimbo cyacu, yahagaze. Ese iyo ndirimo ntimuyigira? Yahagaze mu cyimbo cyanjye ku rubanza rw'izaha. Haleluya. Gucungurwa, yarancunguye, yahagaze aho nagombaga guhagarara. Haleluya. Kugira ngo mugihugu. Haleluya. Ndagira ngo duhere umuntu umutsima hano, awushimire, senge, shima Imana, shima Kristo kubw'umubiri we watanzwe ku bwacu. Haleluya. Shima Yesu, shima Yesu, shima Yesu. Amen. N'igikombe kigenza cyo bamaze kurya ati, iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye, mujye mukora mutya uko muzajya munyweraho kugira ngo munyibuke. Sengere igikombe, shime Kristo kubw'amaraso yamenetse ku bwacu. Haleluya.
kugira ngo twebwe abari kure twebwe bari bari duhabwe kwiteka. Ijambo ryawe riratubwira ngo twagejejwe ahera n'amaraso y'intama n'ihene, ahubwo twagejejwe ahera n'amaraso y'umwana w'intama w'Imana uzira inenge. Turagushima Mwami w'abana, warakoze kwitanga kugira ngo twebwe twari dutegerezanyije ubwoba gucibwa iteka duhabwe ubugingo buhora. Turashimira amaraso yawe yaducunguye, turashimira amaraso yatubatuye mu bubata bw'ibyaha, turashimira amaraso yawe yatwejejeho ibyaha byose n'urumuri rw'urupfu. Warakoze Mwami, turasenze kugira ngo amaraso yawe yivange n'ayacu bitugarurire ubuzima bw'izina rya Yesu, bitugarurire guhemuka, bitugarurire gukira. Yo lisala di pralegrare famele tabela imitima yacu ikire, ubugingo bwacu bukire, imibiri yacu ibe mizima kubw'aya maraso mu izina rya Yesu. Warakoze Mwami kutwitangira, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugiye rero gufata, buri wese araza gufata igikombe, afate n'umubiri wa Kristo washenjaguye ku bwacu. Turyeho kandi uturinde kugeza ku munsi tuzanezerana na Kristo byiteka. Kandi ufate umubiri wa Kristo.
n'amaraso ya Kristo yamenetse kugira ngo impongano yo gukiranirwa kwacu. Reka tuyamweho twese kandi aturinde kugeza ku munsi tuzanezerana na Kristo by'iteka. Amen. Himbazwa Yesu. Turagupfukamiye. Tokeza na pesa fotika leo. Domini zavuni za nako, domini za nako. Mure sakota.